Akamaro cyane ko twebwe ku kigo cyacu buri wa gatandatu dukora siporo noneho akarusho bibaye siporo y'ukwezi biba byiza cyane kuko yaba kuri njye mba nyikeneye no ku bandi banyeshuri nyine iba ari ngombwa tu kuko irafasha cyane mu buzima busanzwe refreshing mind n'ibindi mu mubiri bikagenda neza natwe ibintu twiga ni software development ni ibintu bya coding gusa iyo utabonye akanya nyine ko kuruhuka ngo ubyibagijemo gake ntabwo wabishobora biba byiza rero nk'uko iyo uvuye muri siporo ukaza urumva nko kuva ku kigo ushika hano tuba twarefresh inzu bihagije iyo usubiye rero ugafatika umeze fresh ntari hari umuntu wumva ngo gukora siporo ni uko umuntu aba yariye yahaza cyangwa yagize ute ariko ntabwo ariko bimeze siporo nyine urayikora kugira ngo ugire ibyo urema mu mubiri ndetse no mu mutwe cyo nababwira rero siporo ni ingirakamaro nibayitabire bayikunde kandi bayikore siporo ibikenewe mu buzima bwacu bwa buri munsi mu buzima bwanjye bwa buri munsi siporo ni ingirakamaro igufasha wenda mu gihe cyo kwiga wa refresh in the mind kagufasha kwiga bikahita bijyamo byihuse kera abantu baritinyaga bumva ko siporo ari z'abantu wenda zo mu bakire ari abagore b'abakire bakumva ko gukora siporo ari uko bakeneye kunanura wenda ibinure bumve ko siporo ari ingirakamaro ku bagore kuko bibafasha no gutinyuka bikabafasha no kuba nabo bakomeza bajya mu iterambere ry'abagore no muri siporo ubutumwa nabaha icya mbere siporo ni ubuzima ikindi bifasha kugenda ugabanya mu ndwara zimwe na zimwe ziterwa n'imirire s'amafuta menshi n'ibiki bigatuma mu mubiri ibinure biyaga bigafasha no kuba umuntu yatekereza neza siporo ni ubuzima iyo abantu bakoze siporo icya mbere bahumeka neza icya mbere kindi kandi gikurikiyeho imitsi iragororoka ukumva umubiri urahumetse ukumva noneho uri ibyo bakunze kuvuga ngo physically fit kumva rwose n'amavunane umuntu agenda yumva amavunane ariko iyo wakoze siporo wijirwa neza ukanaryama neza ukanasinzira neza kandi buriya no na siporo siporo ituma umuntu atekereza neza siporo ituma umuntu atekereza neza kandi iyo mwaje muri siporo ni n'umwanya mu by'ukuri wo kwegerana na bagenzi bawe mukaba mwaganira mukaba mwagira byinshi mu nguranaho cyangwa se mwigiranaho iyo twakoze siporo akenshi dushyiraho n'umwanya w'abaganga abaganga mwabonye ko babaje nabo noneho bakadufasha gupima za ndwara zitandura uyu munsi niba uje ukumva ufite ikibazo cya puresha za diyabete iyo hamaze iminsi ukora siporo bigenda bigabanuka ukabona ko umuntu mu by'ukuri za ndwara zigenda zigabanuka umuntu ameze neza icyagaragaye ni uko muri siporo domase ari urubyiruko rukunda kwitabira cyane nicyo cyagaragaye babonye abanyeshuri mwabonye cungagereza abandi ndetse noneho haje nk'ababyeyi bakeya ukurikirije ariko turakangurira abanyarusizi bose ababyeyi abapapa bajye babyuka baze muri siporo ni isaha imwe ibihagije mu by'ukuri cyangwa se isaha imwe n'igice tukanaganira no ku iterambere ry'akarere tukanaganira no kuri gahunda za leta muri rusange turabakangurira rero kugira ngo bajye baza dukunda gukora siporo domasa kenshi ku cyumweru kandi tuba twabitangaje turabitangaza hano mu mujyi hose tugatanga n'amatangazo turasaba rero kugira ngo abanyarusizi bajye bitabira siporo